sinongeye kugwikazaho kuri Cyesizi Free TV. Kanda subscribe niba utarayikanda kugira ngo uzajye ubona andi makuru mashya y'imyidagaduro yo mu Rwanda ndetse no muri Afurika. Wibuke no gukanda notification kugira ngo uzajye uyabona uru wa mbere unakoresha ya ubisangize inshuti zawe. Kuri uyu munsi rero tugiye kugaruka ku bana babiri bakina comedy, abana bato cyane b'abakobwa bitwa Farida. Farida uyu ni umwana wamenyekanye cyane wariye hiti mu turi ya mwaka ushize, aho akavideo yakoze n'umuhungu amuhamagara akamubwira ati hari umuntu yahuye mukeka buri wese arakazi. Abenshi mwarakabonye kuri WhatsApp na akavideo katrendinze cyane. Uyu mwana rero Farida ni umwana nawe ukina comedy zitwa Farida Comedy. Ngira ngo ntabwo ndibuze kubereka video zabo kuko nta burenganzira mbifite, ariko ababizi abazizi zikomeye z'aba bana muraza kumbwira uwa mbere. Hanyuma hakaba n'undi mwana witwa Bwenge, Bwenge ukina na Bwenge na Se Comedy. Uyu nawe ni umwana uzawe uri kumurazamuka ufite impano itangaje cyane. Aba bombi ni abana batoya benda kungana mu myaka. Bwenge rero nawe ni umwana ngira ngo wajya kuri YouTube nawe ukareba comedy ze, hanyuma ukamahume comment niba uzizi comedy z'aba bana. Ndagira ngo tubwire aho hasi muri comment ninde mwana wa mbere usetsa cyane kurusha undi. Yego bose bafite impano, ariko ninde ubona wowe wa mbere kuri wowe urenze? Nkwibutsa gukanda subscribe kuri ino channel kugira ngo uzajye ubona utundi tuntu tw'ubwenge. Yes, nongeye kugwikazaho kuri Cyesizi Free TV. Kanda subscribe niba utarayikanda kugira ngo uzajye ubona andi makuru mashya y'imyidagaduro yo mu Rwanda ndetse no muri Afurika.